uyu muhanzi arakomeye mu gitaramo cy'ubushize yakoze amateka baravuga ngo aravunye none agiye gukora icyo bita gusikwanyaguza aragarutse suga mbere suga kabiri suga gatatu agarutse na none amahoro kabiri hejuru twakire dani umeze neza washaka indirimbo muri tayari muri tayari ok njye ntabwo nshaka gukorera muri biti ndashaka abahungu bano ndashaka abahungu bano mwegere imbere ok bari hehe bari hehe muri tayari ok dj ndi kuvuga dj ariko ndashaka uyu musore uyu nguyu agiye kuduhereza icyo dutangiriraho sibyo agiye kuduhereza icyo dutangiriraho uyu nguyu bamwita kizi bamwita james muri tayari muri tayari muri tayari muri tayari namwe ok mvuga ni ibintu bimeze ntabwo dufite umwanya munini tugiye kurya shuwa muri tayari muri tayari uzabyiyumvira wayipi cyane na none wayipi Thank you.
rimwe tujye kongera rimwe owe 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 nagira ngo mumpere amashyi ya MTN batuzanye kaduza namwe amashyi menshi ari kuri MTN yes muri abantu badanje amashyi menshi cyane kuri Primus batumaze icyaka twese murakoze cyane ndabakunda cyane peace and love.